ariko ngo nagukiba hano unde ukunje nanongeraho nje kugusaba icumi ariko reka nkubaze urarebye ubona ndi kigoryi injiji yo kuburwa umuntu wamuteye umwana nuwawe kandi rubugurije jo bundi bagukubitinda ugaruri bazo hano mu rugo excuse me nik eke downloading application za TV nonaha maze ubashe kwirebera filme nziza na katuni zibereye abantu zacu TV.